murimo murabireba. Agacupa kamwe kagize gute? Karacyagase. Uyu ni umukristo ufite Yesu wuzuye. Uyu ni umukristo ufite Yesu w'igice muri we. Arasenga ariko agasambana. Arasenga akaba umujura. Arasenga akirirwa mu matiku. Arasenga ni ugambanirana. Mu by'ukuri Yesu amurimo, ariko mu by'ukuri ntiyuzuye. Aracyagize gute? Aracyagase. Ariko uyu nguyu arasenga agakiranuka. Yesu bagenda naramuzi. Ntabwo ashobora kwivanga uko byagenda uko ariko kose. Reka urebe rero uyu muntu ufite Yesu w'igice. Agira umuntu umereza irindi cupa. Yesu akompera umugisha. Uyu muntu kubera ko adafite Yesu wuzuye, ibintu byose washiraho byagira gute? Byajyamo. Kubera ko adafite Yesu wuzuye, abantu babona asenga ariko Yesu muri we ni muke, ntiyuzuye. Niyo mpamvu bamukubita ihembe rikamufata, rikabonaho rijya rikarara rimuzengereza imyaka myinshi kandi yirirwa mu rusengero. Kubera iki? Ntabwo yuzuye. Bagatangaza amasengesho y'iminsi n'akayafata, yaba ari mu masengesho dayimoni zikamuteza umutwe. Kubera iki? Ntiyuzuye Yesu muri we. Ibintu byose bagomba kumwoherereza bigomba kumufata. Uyu muntu arasenga ariko kubera ko Yesu atuzuye, abarozi yajya gucuruza bakamuteza inyatsi zikagira gute? Zikajyamo. Uyu muntu arasenga asabira Imana urugo rw'amahoro, ariko kubera ko adafite uburinzi bwa Yesu wuzuye muri we, urugo bakarusenya. Uyu muntu arasenga afite abana, asengera abana ngo bige, ariko abana bakababaswa, dayimoni zikabatwara ubwenge kubera ko Yesu ntiyuzuye. Ibintu byose muri we biracyagase. Mbwira uwo muntu muri ko ngo Yesu muri we ubundi angana ate? Tubwizanye ukuri. Turi kuri Pasika. Yesu muri we wangana ate? Ninde baroga bigafata? Ni wowe. Ninde basabya bicemera baguheshyera? Ni wowe. Kubera iki? Yesu muri wowe ntabwo agize gute? Ibintu byose bazapakiramo bizagira gute? Amagambo, kukuroga, ihembe, nyabingi, byose bizagira gute? Ngira umuntu muri ko ukeneye gutunga Yesu wuzuye. Murebe mu maso ubwire ngo ukeneye gutunga Yesu wuzuye muri wowe. Nutunga Yesu wuzuye muri wowe, imigambi y'abadayimoni azayitesha agaciro, amahembe azayatesha agaciro, ibyo bakuroga byose bizata agaciro. Haleluya. Uyu ni wowe ibintu byose bagize gute? Uyu nguyu nawe rero afite Yesu, aruzuye, ariko hari icyabura. Imbuto zo gukiranuka ntazagira. Gira umuntu muri ko ngo ukeneye gukiranuka abantu bakureba naho batakureba. Fungura iryo cupa. Murabona kubera ko abura akantu gatoya ngo Yesu asendere muri we, niba mukubita ihembe rizagira gute? Rizamufata. Murimo murabireba? Afata umwanya wo gusenga, pfuka musenga. Oya karikire gutyo gafungura, pfuka musenga. Kubera ko amenye neza agaciro ka Yesu. Ongera utere haleluya, wakira imbabazi. Yesu yaragucunguye. Haleluya. Yes, yapali yafa. Mana ishimwe. Ata wo mw'ijuru, rambura ukuboko kwawe maze tukubone, duhimbaze izina ryawe. Data, data wo mw'ijuru, rambura ukuboko kwawe Peria sari moria karia sa maze tukubone, duhimbaze izina ryawe. oh data, Data wo mw'ijuru, rambura ukuboko kwawe maze tukubone, duhimbaze izina ryawe.
tumanukira mu mwanya udasanzwe. yego maze tukubone duhimbaze izina ryawe data data wo mw'ijuru yasarimo yafarigana rambura ukuboko kwawe maze tukubone duhimbaze izina ryawe data wo mw'ijuru rambura ukuboko yasarimo yatarimo yafarigana esikede kori yafarimo esiwi ni witasa amaboko y'abasamburirwa Imana. Maria Maria maze tukubone duhimbaze izina ryawe yego uri wisanyirije we imbaraga zawe ziganze twibutse imirimo yawe wadukuye kure twaraba gutabwa watubereye Imana zamura ibiganza byawe ndabona abamarayika bamanuka muri iri teraniro rambura ukuboko kwawe maze tukubone ndabona ijuru rifunguka duhimbaze izina ryawe data mana yo mw'ijuru beri ya sori ya Maria fa rambura ukuboko kwawe asante Bwana beri ya sori geri ya fari zamura ibiganza byawe twese watubereye ubuhungiro wadukijije Imana abaturoga barabaturinze waturinze guseba waturinze kwanagara waturinze kumwara hari ibyo wakoze abarozi badahari wagiye ucagagura imigambi y'abarozi baduhaye iminsi tutazarenga utubere ubutabazi Imana ese twakuvuga iki icyubahiro ni kibi cyawe Imana niba hari icyo Imana yakoze rambura amaboko niba hari icyo Imana yagukoreye Yeriko nzakubona uriduka Yeriko y'amadeni nzakubona uriduka zamura ikiganza cyawe cy'iburyo zamura ikiganza cyawe cy'iburyo Yosuwa igihe yari kumwe n'Abisirayeli ngo bakigera ku nkike z'i Yeriko bazengurutse bucece ngo bageze ku munsi wa karindwi barasakuza Yeriko zirariduka tugiye kuzenguruka karindwi hari umusozi ukuri imbere ugiye kuriduka 1 2 3 zenguruka Yeriko ikutu Yeriko y'amadeni gende niyo Yeriko y'ubugwayi niyo Yeriko y'ubugumba niyo Yeriko yo kuburunzi niyo Yeriko y'ubusebe Uwiteka yiri kure yewe Yeriko wowe uzatumenere komeza ndaca zenguruka Yeriko hari Yeriko ikiriduka
bose. Haleluya. Funga ibiganza byawe byose. Yego. Ndaguhanuriye muri uyu mugoroba. Funga ibiganza byawe byose. Uzaba igikomangoma, uzaba umuneshi, uzatsindira abandi batsindiwe. Bayibuli iravuga ngo intare yo mu muryango wa Yuda, igisi cyo kwa Dawidi yaranesheje, akira kunesha muri famiye, akira gutsindira abandi batsindiwe, akira uburame mu izina rya Yesu. Tugiye kumanuka ku ntebe y'ibwami turabami. 1 2 3 manuka, manuka, cheza ya Yesu, cheza yayo ngala sali ya dariaba. 1 2 3 zamuka, zamuka, zamuka inyuma, zamuka, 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 zamuka. Hallelujah. Fata muri uwo mugongo wawe, imvune zishire, akarengane kakuveho. Igihe wazengurukiye umusozi kirahagije. Yego. Yesu azahora ari number 1. Mana we. Nta yindi mana tuzakorera. Zamura ikiganza cy'iburyo. Yesu uzahora uri uwa mbere, uzahora uri number 1. Nta rindi zina tuzakorera, niryo zina ryonyine. 1 2 3 twese. Yesu we, urigira ibihe, izina ryawe ry'ubabare. Oh Yesaya, zamura ibiganza byawe byo. Hari igitondo tuzabwira iyi si ngurabeho, tukayibwira ngo batubabaje kenshi. Oriasiya babatango, kuva ngiye guhanura ibidasanzwe ku buzima bwawe. Zamura ibiganza byawe byombi. Hari igitondo tuzabwira iyi si ngurabeho. 1 2 3 wasurabeho, watubabaje kenshi, watubabaje kenshi, watubujije amahoro. Hari igitondo tuzabona Yesu wadupfiriye. Hari igitondo tuzataramana n'abera. Hari igitondo ubutayu turimo buzarangira. Yesu tuzakubona, Yesu tuzakubona, abera bazakubona, abanyamasengesho, abahopriya cyacu tuzakubona. Hallelujah. Tell hallelujah shatu. Hallelujah. Hallelujah. Mana we. Hallelujah. Oreboseteke. Ongera utele hallelujah y'ubutabazi. Hallelujah. Ongera utele hallelujah yindi. Mana we. Hallelujah. Aho warugiye kumwarira Imana hashize igitambo, aho warugiye gusebera Imana iragutabaye, Mana we. aho wabonaga ugiye kwiyahura Imana irakurengeye. Hereza ikiganza abantu batatu mubabwire ngo Imana irakwibutse. Babwire ngo Imana ikwibutse utaraseba, Imana ikwibutse batarateza cyamunara, Imana ikwibutse abana batarakunanira, Imana igutabaye habura gato ngo usebe. Watera haleluya. Erabastansobeta. Irakwibutse. Imana igutabaye habura gato ngo usebe. Hallelujah. Mumbarize ngo ahantu wasebeye uracyahibuka, ahantu wasebeye uracyahibuka, aho wamwariye uracyahibuka. Ugiye kongera kuhanyura wuzuye icyubahiro cy'Imana, ugiye kongera kuhanyura utangaza imirimo y'Imana.